Kandi zose ziriho ibintu bimeze gutya. Si ibi bintu ntibitwika? Yego Mana. Yamaye Fisito. Karame. Feza aho ntiyaba agize ikibazo gikomeye? Atawe. Kandi narakubwiye. Humura yewe, humura, vayo. Twashakaga umukozi kandi nzagufata neza. Ndagira ngo tujye kureba ikibazo yagize rero, ko akimerewe nabi mu bitaro cyangwa se babasezereye. Yagize ikibazo bamaze gutandukana. Nakubwiye ngo tuza ufuka cyangwa ugiye guhaha iwayobye. Nashakaga akazi. Ntenda wakuzanye hano se? Iwacu ni mu cyaro, turi abakene cyane. Ko wapfuye? Ibyo ni byo mushaka. Mbese iyo ganyweye ntabwo byagutera inzoka tugane umuravumba? Mwebwe se mwabinyweye niba rimwe murwaye ibyo? Ese twagera Gusa nta n'inzoka urwaye basi. Njyewe mwana ntabwo ari kunyiyumvamo rwose, ntabwo ndi kumwiyumvamo. Pe ni ibiki? Ngo kubera iki se? Iki gifuka ashyize ku meza, umushyitsi w'ifuka bashyira ku meza arwaye. Ariko Mana. Nta soni. Niko se? Kubera ubuguru bwawe wakumva ikibazo wakubita agakobwa we. Ubuguru bwako bushyira mu ntebe se? Wowe twe twashyize amaguru mu ntebe, nta soni? Niko mwicaraga se? Ariko nkubaze, ariko hari ibyo ndibuze kukubaza nitugera mu cyumba. By'ibiki se? Ndaza kubikubaza. Rusu, ibifuka ashyize ku meza, imeza tuyiriraho. Niba ariko mu cyaro bateye ntabwo mbizi. Ariko washubije ubwenge inyuma. Ubwenge se bwiki? Ukibuka duhura, ugahera igihe twahuraga, ugasubiza ubwenge inyuma, hanyuma ukabona gutoteza uyu mwana. Ndetse nari meze nk'uwo igifuka yagiteka ku meza, imeza tuyiriraho ntabwo dushye intebe. Erega intebe zanjye yashyizemo uburenge bwiwe yavanye mu cyaro n'amavunja. Cyenda ntegera. Ihorere ma, ihorere. Rwose umurwayi. Nabonye cyabana nkubwire, ngwino, ngwino tubisubiremo. Muri mubiki? Se mushinzwe iki? Se mukomeje gushyamirana? Winyaragura mu matwi. None se aha ngaha Wiza kwiva mu ukurikije bibazo ubukene bya waguhaye mushiki akazi. wacu. Hano njye ndi inshuti y'umuryango. Inshuti y'umuryango wimitswe nande? Nakomeje kubumviriza kuva kare. Ni ukumviriza ntabwo watumiwe, wihita unyaragura mu Oya, matwi. oya, musigeho. Se nagize ngo Alice niwe mwakomeza kurenganya kuriya. Fisi, reka nkubwire, ejo bundi nari ndi gutaha, wumva ukuntu umugabo agenda yerekeza iwe, bamenya azi ibintu byose nk'aho aha ngaha ari akazi twamuhaye. Nari ndi kwitahira mvuye kwitembera, mbamuye nawe ngata amakuru ngo amakuru Fiston, nakubwira ngo ni meza. Arakubeshya, nashaka kumugira inama ngira ngo Urangiye inama se wowe ubundi uruhuhe? Oya, mbese reka, uri umunyabibazo, uri umunyabibazo, ndabizi warayobye wowe. Nataka mwirangiriza muvandi, birangije ngatura mukobwa ngo Alice mwanga, ngo Alice mwagize kuriya, ngo Alice muhora muhohotera kuriya, ngo ati ngo biriya bintu bizaka. Ntambwiye ngo ntabwo bikureba. Nose iby'urunyendaro yabyivangagamo. Nanjye bimbaza, wasanga wenda nahembwa. Bihorere, bihorere bano bavandimwe bawe, uriya ndakomeza. Reka nkubwire. Ukomeza iki se? Ubwo nta nubwo tujya gushaka Mwaratanye mu muryango mwebwe. wacu, nta soni. Uzi kwibonekeza. Reka mbabwire. Bareshya. Tonde. Njye nagize ngo Alice niwe mukomeza. Ukureshya ni nako Bakomeje amafuti yawe kudupfobya. areshya, ntukivange mu by'imiryango. Bombi na Feza nawe byagenze gutya. Tonde. Ubundi wajya ureba. Izankurikize z'ibibi Ujya byanyu kureba mwakomeje ukabyihorera. gukora, zirimo zirabakurikirana. Urinde ubivuga se? Cyangwa arashaka ibiryo, nawe tuguhe ibiryo se? Oya, ngenda inshuti y'umuryango, nayo nje ngo mbagire inama. Inshuti y'umuryango, uvuga ko Gusa ari nari nyuze hariya numva Ese ubundi mwebwe nari numva se ubundi mupanga mwashyamiranye. ibiki? Ndakubaza, mwewe nari se ubundi mupanga ibiki? Iki? Feza se wari uri Ya, kumwinjira mu reka reka buzima? Ntacyo dupanga, n'ibyayindi by'inshuti y'umuryango gusa. Ateye umuryango washyizweho nanjye. Mama Shani, Mama Shani, ariko ntabwo wambwiye ko unkunda, byagenze bite? Ukagera nawe wivumbura bigeze hariya, ngo umwana, ngo amaguru kuri ku mufariso, ngo umwanda, ngo udufuka, ubundi bimeze bitumeze ute? Ariko wowe urareba, ntabwo warebye? Afashe ubuguga bushyira mu ntebe zanjye n'amavunja avanye mu cyaro n'ivumbi, intebe zanjye niguriye, uzi ukuntu zirushya kuzoza. Tuza ngire ibyo nkwibutsa. Mbega umugore, mbega umugore, ko nta hantu njya ngo magirire amahoro koko! Nuriya mugabo wari unyikundiye koko, umugore waranyanze ese koko nzabigenza? Yaranyishe neza neza. Ariko mbega ahantu, mbega ahantu, mbega ahantu, shani heza. Mbega ishuka nziza! Sinzi nimba aha ngaha bizakunda. Reka ngire ibyo nkwibutsa. Nkukura mu cyaro wari umeze gute? Utangiye kunyurira, utangiye kunyurira nkurura mwana, njyewe warameze nkawe. Ntabwo nkucyurira, wagize ibyo wibuka ariko. Nusara ugaruka njye nurira mwana, njyewe waratumeze kimwe. Ariko ngira ngo wibwiye ko, ariko ye ngi ugere kubyara umwana umwe, ngire no kwizana umwana mutoraguye umwange, urashaka kwibona mwikira. Nuko sinaribonye meke. Kandi amaherezo Naribonye mekira. ntureba uzasubira iwanyu mu cyaro. Nta kibazo, nzagera naho umukunde. Ndahira ko tuzasubirayo. Musigarane. Ndahira. Musigarana se uriya mwana niwe wadutandukanya? Ko mbwiye ngo nsubire iwacu mu cyaro, samuje ko nahafite. Ariko tuza, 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 tuza tubivuganeho. Ushobora kwemera ko uriya mwana aguma hano cyangwa ntabwo ubyemera? Shema, ukomeje kwihuza amagambo, ubu usa nk'uwanyura mu kanwa wagira ngo ariye omo. Tuvire mu rugo. Ese ubundi aha ngaha wazanye n'iki cyangwa? Tuvire mu rugo. Reka reka, ibyo byose muvuga Ca hano. ndabizi bizarangira. Cano. Tworeze. Wewe ukomeze. Ducyarire imiti. Umva. Tukubure. Nimukomeza gutyo muzisanga mu maboko yanyu. Tukubure. Taha. Abagiraga inama. Yiyahuza amagambo wagira ngo yariyahuza. Nagende. Fisi vayo hano radi. Nta kigabo, mbega ikigabo kinini! Ibigabo byo mu mujyi ni kuri biba bimeze cya gifite inda. Ariko si ubu noneho ko basohotse, uriya mugore naza nabi bunyice koko! Mbega riza ngo ndagorwa! Erega mise makobwa neza neza biramfashe. Reka byemere ko nitwa makobwa, wenda azampa amahoro, ampa agahenge uriya mugore, wenda niryo ashaka. Nzarinda mva hano batamenye ko nitwa Liza, kuko rwose uriya mugore ndabona ashaka ko nitwa makobwa, nanjye ndabyemera. Se n'ubundi ko nabyemeye nkabona atanyishimiye, agahinda nzakomeza mbane nako, nta kundi. Ariko n'aha ndabona ntazaharanza. Ibintu ni bibiri, ibintu ni bibiri bide. Uremera ko umwana ahaguma cyangwa ntabwo ubyemera? Nsubiza mpite nk'igisubizo cya nyuma. Ibintu ni bibiri, urahitamo nabi urabyiboneza. Wamuhisemo umukunda, ntabwo ngewe wongera nirambirimbire ngo mbyemere. Bivuye ngo ntubyemera? Ntabwo mbyemera. None umva nkubwire nk'umugabo mu rugo, ngewe mbikubwire kuri bimeze: usabwe kumukunda nk'uko uzi ukunda Shaniye, ukamukunda buryo ki azanza ajya no kuvoma amazi yabuze muri rubine, ukamurwara nk'uko uzi Shaniye yayigize kurwara mwuru. Ntabwo mukunda natari umukozi arorera. Ndahira. Ndahira ko utazamukunda. Ntawe nzakunda. Ahubwo uramukunda uhereye umunsi. Niba atari umukozi, umusore wamukuye cyangwa mujyane. Ndabikwereka. Nta kibazo. Ndabikwereka, kandi urashaka kuzatuma nzamura kamere. Nayo nakubwira nawe kuva twabana. Birantunguye ko Nayo nagutuka se. Agahirimbiri uzanye sinzi aho bakwagira ngo ibyo baguhaye. Ariko agahirimbiri si amazi abikora. Reba ukuntu kabaye, uri kukareba. Biriya bintu bifashe ukabishyira muri marete cyangwa mu ibaga, ntabwo byaba ari ibintu byiza bifatika. Genda imugure cyangwa wagira ngo umugore. Buri umuhaye amavuta akisiga ntabwo yamera neza akamera nkawe. Umva, umugurira yiwe, uri kumva? Ntufate imyenda y'umwana. N'ubundi nzamugurira ye, ntabwo ari ayawe. Umuhereze kandi umushyire mu nzu yo hanze. Urabona ukuntu abavandimwe ba Alice banyirukanye nabi. Yoo, Alice disi nawe yari yaragowe, yari yaragowe rwose. Ubuse ko ndeba Alice nawe agize gutya, nawe nsize mu cyaro yigendeye, ubuzima bwanjye buzagenda butera. Ndahira, ndahira ko uriya mwana azagukoraho. Ndakubwiye ngo umushyire mu nzu yo hanze ntangire. Reka nkubwire rero, agashya gahari kandi uyumve. Agashya gahari, igihe mfashe nk'umwanzuro, uriya mwana ntava aha, uriya mwana ntazava aha. Uriya mwana kuva namubonye nkumva ndamukunze, akambwira ko nta kintu yifitiye, kandi nawe wabibonye. Ndamugurira ibaga, ndamuha icyumba cye, azanzanira no ku meza yanjye uhereye none. Kandi bitabaye ibyo, ngo mvuga cyane. Cyangwa umuvugira cyane nk'aho wasize. Mvuge gake, wanyemereye se? Ni wowe wabyaye se mbimenye? Mubyara se, mubyara wanyemereye? Ni wowe wabyaye mbimenye? Wanyemereye? Ese kuki uri kuza untera umujinya wiwe ukagira ngo wari mwabyaye hayi? Wanyemereye nkajya kubyara umwana hanze? Oya. Hanze ukabibona. Ubu abagore bose ubona cyangwa abakobwa ubona, ni ukuvuga ko bateye inda zitafata. Ariko ngewe nta n'ubwenge ugira. Nanze kuguca inyuma, nigeze nkuca inyuma? Nigeze nkubwira ko nabyaye umwana hanze? Wari wabona hari umuntu ntereta? None n'umwana ntoraguye ntumwanze, uzabibona. Niyo yagenda, nzahera ruhande nterinda, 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 nzajya nzana abana nabyaye. Ntabwo bizaguhira, ntabwo namwanze umwana nakubwiye ngo Mureba. Kereka niba uzi uko umufata ukamushyira mu nzu yo Ariko hanze, nta bwenge, nta ukamugurira bwenge. ibintu bye byose, ntafate imyenda y'umukobwa wawe cyangwa amavuta yiwe, aho nta kibazo, kandi akora akazi kano mu rugo. Ndimo ndagana habi, nta kabuza. Shafi na Omari nabo mu mujyi ngo baragafashe amafaranga, ariko sinakubwira. Gusa ibyanjye amaherezo yabyo ntayahera, gusa ndababaje. Sha sha, cyokora cyokora, ha? Wihimbire, wihimbire, bitabaye ibyo hanyuma. Sha Fisito, mbonye dutsinda umukaritasi atuviriye. Ntajyana n'undi yaratumiye nakwigiza akantu, umuntu w'agashyano uzi byose, ubizi ibyaha ngaha man. Uriya akomoka. Nta nubwo muzi, ngewe mubona. Tunareka ishyano, twigire mu byacu, ndabona n'imirimo tugiye kuyigabana. Ahubwo se mbwira nyine ko ari we mfite mukuru. Beza we, ndabona rwose uruzerero nk'umusigiye. Ese ko wandahakariye? Koko koko, papa Shandi yatwabaye imyaka koko irenga 20, ambwira ngo agiye kunca inyuma koko. Ntabwo nabikunda pe, ariko arambwiye, ntabwo nari nzi ko ameze nk'intare. Uriya mwana makobwa ngiye kumwereka ko nta kibazo mfite, papa shaniye abone ko nta kibazo, ariko nanjye ajye njye uretse reka nzi ndabimwira ko nta kibazo mfite, ariko makobwa umugabo ntazajya mu kazi nzajya ngahototeza akazi bake kabibura mu mwaka nzawutwika reka nzi. Mako, manura amaguru uyashyire hasi nuko twicara. Murakoze. Nta kibazo mfite ubu ngubu twavuganaga na Ariko ntukandyarye. Uyashyire isi Uwo mujinya wari ufite none warashize. Kuri washize pe. Ese ntabwo nzi. Nta kibazo mfite. Cyakora nibutse ko ujya ugira impuhwe wenda, ariko si ubu. Nibutse nangize impuhwe za kibyeyi. Ariko urahinduka basi nk'igicu. Uzi ko nari nzi ko uhinduka kuriya. Nyine ni umujinya ariko byarangiye. Ngize impuhwe za kibyeyi kandi ni umukobwa. Burundu? Yego. Uzankundira umwana nitoraguriye? Yego rwose. Uzamwemera? Namwemeye. Aha ngaha nimba wamwemeye ntacyo. Mama urakoze. Urakoze cyane makobwa. Indwi agira umutima mwiza. Erega nubwo ari umunyacyaro ariko afite ikinyabupfura. Yego ndabibona. Hari umwana ubona ukuze akabona arakanuye ibyiso yabiturumbuye ukabona yarurumbye. Uyu mwana ugize ubibonaho koko. Nsubije amaso inyuma nibwo ko ndi umubyeyi. Ugateka mufata umwana w'umukobwa. Ntawamenya uzanderera dore turi mu zabukuru. Witeguye kumukunda kuko ukunda Shania? Cyane rwose ni umuntu wa Shania ahubwo ndatomboye. Yego se? Uzamwishimye mugabo wawe. Mpita mukunda ubu ndagukunze rero. None ukuntu njya kumukunda. Ngiye kujya nkukunda nibuka ko unkundira umwana nongere ngukunde ngiye byibura. Uzabibona. Ahubwo nuza kujya mu isoko dore n'agakobwa k'inkumi kajya kungana Shaniye. Urakarebera utwenda. Yego. Ukagurire. Nabonye ntudukweto sinzi twarashaje. Kugira ngo se nzanza mugurira. Nzanza nkuha amafaranga ngiye n'umugurire. Ubu se nagura nkamenya no kugura bya bintu mucomeka. Biranshimishije. Nzanza mbega. Waragombwira akana kamwe akana kamwe tubonye akandi. Rero genda ubike aka kantu uzashaka ibaga nziza natubera umwana azajya no mu ishuri. Wigaga mbese? Wigaga amakobwa? Ntabwo wigaga? Wageze mu ishuri se? Wagaviye mu kangahe? Ese yakora iki kandi byose ari we nyiramafu? Ibyo washatse bigezeho tugiye kujya dukubura twoza ibyombo turagire ahubwo se Fiston turebere hamwe imirimo dufite tugiye kujya dukora ntabwo. Amana iketse akazi kavuna nge ngukoropa mu nzu ariko niba wenyine uzaza ujya kuragira ariko mbere yo kuragira uzaza ujya kubanza usiga wogeje amasahani sigo ngo. Ni karibu. Mumeze mutese? Tumeze neza, ariko hanze hari izuba. Izuba rimeze rite? Hari izuba, hari izuba. Niba ari mu mpeshyi, niba ari imvura yenda kugwa, hari izuba ribi cyane. Riramena ryatunga agahanga. Cyane, rirakaze. Turi igihangamanywa, hari izuba rimeze nabi. Yego. Nta kundi. Mama, twageze igeze hano. Oya. Nubwo tuje ku izuba ryinshi, tunyweye amazi mu nzira, urebye nta nyota dufitanye n'umukobwa wanjye. Dufite ikituzanye gitumye tuza igihangamanywa. Njya kubabaza ibya Shaniya uko bimeze n'uko amerewe. Bya Shaniya se? Aha ntabwo mama. Nzaza mbyuka mbanze nikize umwanda wo muri uru rugo, nkorope, nkubure no hanze. Ubwo nibirangiza nzahita nshaka ibyo guteka, mbanze neka agakoma, ibyo ugasanga kayi uzaza. Wenda igikoma kizajya kijya gushya n'ibiryo byahiye, nawe uva kuragira ntamugabura, ariko Kumesa se tubiharire nde ko? Mwese nyine tuzaba tubikora twabonye umwanya, wenda nko kwa gatandatu, kuko ngo wenda n'insengero barazifunze. Baratubabaje. Oya man, sister wacu niho twa dusigaranye, tuzi ko ari umuntu muzima, ku mutwe nawe yarapurumutse man. Ubu imirimo Karebana y'abagore nawe, igiye urandeba kuba iki se? iyacu. Ararebana agasuzuguro, uratubabaje. Uwo kubona ubwo nihaza azagira umuntu uje kudusura, naho dufite nk'inshuti z'abakobwa zigasanga turi gukura, turatetse, turi mu mashyiga, twihenanze, reka amaso yabaye umutuku hejuru yawe, uzumva bigushimishije wowe? Umugambi we yawugezeho sha, n'undi yari yarabyanze kera kose. Ahubwo se Fisito, Karame. imirimo tugiye kuyitangira none, kuko urabona None tumaranye se iminsi tutayitangira inzara. n'ubundi se ni none ahubwo.